yasabye gukora ku misamaze ikomeze y'abaturage byinshi. Nanditse no kuri Twitter yanjye, ntabwo ndi umufana wa Peri, ahubwo ndi umuntu wa Peri. Kuba Peri njyewe nabaye mu ntare, kandi navuga ko ari ikipe ifite isano na Peri. Kuba rero ntabwo mbere y'uko mba umutoza nabanje kuba n'umukinnyi. Ubu rero ntabwo njya kuba umuntu akunda ikintu. Ikipe ya Sunrise iri determine cyane. Bamwe bakoresha ruka abahungu.